Yes, twongeye kubasuza abakurikira VITV umunsi ku munsi nk'uko mumenyereye ni kenshi tujya tubageza ibiganiro bitandukanye tubageza abatumirwa batandukanye kandi bafite impano zigiye zitandukanye bafite inshingano nyinshi zigiye zitandukanye ariko kuri inshuro ngira ngo si ubwa mbere tubatumira umugabo mureba hano nk'uko bisanzwe rero twagarutse kugira ngo tuganire n'abakunzi bacu. Yes, Mose Gideon ni Pastor Reverend nkuko yatangiye babwira no mu pasteur kandi Imana navuga ngo ihagurukije Imana ikoresheje byinshi. Imana ikoresheje byinshi by'ubutwari ndetse nkuko natangiye bivuga hari imirimo idasanzwe mu biterane mu concert Imana ikugenda imukoresha gusengera abarwayi byinshi bigiye bitandukanye. Pasteur, ibyo bintu byose mvuze ubihuza ute n'ubuhanzi ko duvuze neza ko ufite indirimbo nziza zifite amavuta zimeze neza cyane ubihuza gute? Ya ngira ngo iki kibazo ubushize nigeze ku nigeze kukimbaza ndagisubiza bwaba ubuhanzi bwo guhanga indirimbo za gospel cyangwa se zo guhimbaza Imana ndetse nivuga ubutumwa risanzwe ibiterane za konseri byose mbikubira mu ijambo rimwe nkabiha izina ryitwa ivugabutumwa ko byose ni ivugabutumwa kandi ivugabutumwa ntabwo ari ugusoma bibiliya gusa cyangwa mu kubwiriza mu biterane cyangwa mu rusengero gusa ahubwo no mu ndirimbo namwe haba harimo ubutumwa bwiza kandi abantu baba bakeneye kenshi rero ndabihuriza hamwe mu ijambo ry'Imana byose ni ugukorera Imana byose ni umurimo w'Imana byose ni ijambo ry'Imana kandi rihumuriza imitima ya benshi. Yes, ubwo duheruka kuganira hari ibyo mwatangarije bakunda VITV ndetse n'abakunzi banyu n'abakunda umurimo w'Imana muri rusange mubwira ko murimo mufungura YouTube channel mukajya munyuzaho byinshi bigiye bitandukanye amahugurwa ibyigisho ubuhamya cyane ko mufite ubuhamya bumeze neza cyane uhamye navuga ko bwagiye bukora ku mitima y'abantu benshi mwagiye mubana mu bihe bitandukanye ndetse ntekereza ntashidikanya ko n'abashobora kuzabwumva bataragira amahirwe yo kubonana namwe live bishobora kuzabafasha bikagira aho bibakura bikagira naho bibageza. Icyo gikorwa cyo gufungura YouTube channel, icyo gikorwa cyo gutegura ubuhamya n'indi byigisho n'izindirimbo zawe mbona nziza ziryoshye cyane mu kigeze he? Yes, urakoze cyane. Icyo gikorwa cyo gufungura channel yacu twaragikoze, cyarashojwe, twarayifunguye, irahari. Ni channel yitwa Gideon Igisubizo TV kandi n'ubu tuvugana rwose abakunzi bacu bajyeho baraza gusangaho byinshi ubuhamya ijambo ry'Imana rwose irahari kandi irakora. Abakurikira VITV rero umunsi ku munsi turacyabashimira n'umundi tubasaba gukora subscribe kuri channel yacu VITV kugira ngo mubone byinshi bigiye bitandukanye tujye tubatumirira abanyamavuta abantu bafite impano zitandukanye abagiye biteza imbere mu buryo bugiye butandukanye kuri ishuri twabazaniye Pastor Mose Gideon nkuko muri kumubona imbere za kamera imbere ya kamera za VITV ubwo rero mugiye no kuri channel ye Gideon Igisubizo TV mukore subscribe mukore like munasharinge ko nzi neza ko umukozi w'Imana afite byinshi bigiye bitandukanye ukeneye mu buzima bwawe kugira ngo biba byagira icyo bihindura ku buzima bwawe. Pastor, twifuje ko wagira gutangariza abantu kuri iyi ngingo ikijyanye n'imibanire mu matorero kuri iki gihe twese turakijijwe kugira ngo rwo twize gukorana ikiganiro uravuga ati ndabashuje mu izina rya Yesu atari n'abatemera Yesu ati ndabashuje mu izina ry'Imana bihita bituma tugira donc tugira icyo nakwita amatsiko yo kuzajyana ikiganiro namwe tubona ibibazo bigendanye n'amadini kutemerana kuvuguruzanya nimba ngiye gusengera muri Angilikani reka ntangurugire ko nibyo torero ryanyu nimba ngiye gusengera muri Angilikani iwacu muri ADEPR barampagarika uyu munsi nimba ngiye gusengera muri Katolike iwacu mu Badivantiste barampagarika ya ntago watahubukwe bwabo
cyangwa se donc ibintu by'ibyimi kutemerana hagati mu matorero n'amadini mu bivugaho iki urakoze cyane cyo ni ikibazo cyiza kandi ni ikibazo kitoroshye ariko ndagerageza uko mbitekereza n'uko mbibona n'uko mbyumva abajute se biterwa n'icyo abantu kutemeranya biterwa n'icyo abantu kutumvikana cyane cyane noneho ku ruhande rw'amadini n'amatorero nk'uko bivugwa ubushize navuze ku ijambo nsuhuza abantu nabwira ngo ndabasuhuza mu izina rya Yesu batemera Yesu ndabasuhuza mu izina ry'Imana niko bimeze kuko abantu bagira imyumvire itandukanye n'imyemerere itandukanye imyumvire yanjye siyo myumvire yawe n'imyemerere yawe siyo myemerere yanjye kandi buri muntu wese abafite uburenganzira bwo guhitamo buri iki Imana yahaye abantu icyambere yabahaye uburenganzira bwo guhitamo umuntu agahitamo inzira abona ko imunogeye agahitamo inzira abona ko ikwiriye imbere ye none rero ahandi nasuhuzaga nkasuhuza abantu mu buryo bubiri turabizi neza ko hariho abantu batemera Yesu nk'umwami n'umukiza cyangwa nk'umwana w'Imana hari amadini atabyemera sinshaka kuvuga ngo idini riniri ntabwo ari ngombwa ariko bakemera Imana abantu benshi bahurira ku kwemera Imana ariko twagera kuri Kristo cyangwa kuri Yesu ugasanga aho ngaho hagiyemo ubutumvikana ikindi rero rambaza utese kubera iki n'ababandi amatorero yemera Kristo kubera iki bamwe habamo kuvuguruzanya abandi ntibemeranye abandi hakabamo nko gupingana simbizi uko nabivuga mu kinyarwanda cyumvikana ariko ndatekereza ko byumvikana ibyo nabyo bisubira bigaruka hahandi kuri ya myemerere n'imyizerere abantu bose bagira ukuntu bizera bakagira n'ukuntu bemera hari ibintu bitandukanye bikorerwa mu matorero cyangwa se imihango y'amatorero ugasanga rimwe na rimwe imihango y'amatorero ntabwo ihuye bitewe nanone n'imyemerere y'abantu runaka kandi buri torero riba rifite aho ryakomoye cyangwa aho ryakuye iyo myemerere n'imyizerere urumva neza ibyo rero bigatuma abantu bose badahuza ariko hari ikintu kimwe abantu bakwiriye kumenya cyangwa se bakwiriye guhuriraho nubwo akenshi bidashoboka icya mbere iyo dusomye Bibiliya dusanga Kristo icyamuzanye ni ugucungura abantu bose ntabwo yaje arobanura ku butoni araza aravuga ngo nta munyamahanga nta muyuda urabyumva neza yego haleluya nta wakebwe nta utarakebwe abo bose iyo bahurije hamwe mu myemerere yo kwemera Kristo Kristo yamuzanye ni ukubatura abantu bose mu byaha akaba batura mu byaha Yesu ntabwo yaje arobanura ku butoni cyangwa ku ruhu cyangwa se nk'ibyo tubona ngo uyu ni umukire uyu ni umukene hari aho uzasanga nk'umuyobozi runaka aravugana n'abifiteho bafite kashi udafite kashi ntabwo kubona serivisi ni ibintu bigoranye cyane kubera ko ntacyo afite ari bumuhe ariko ibyo ntabwo ari byo byazanye Yesu kandi nitugera mu ijuru ntabwo Yesu azatubaza amadini yacu oya azakubaza icyo wakoze mu isi mu nshingano yaguhaye ntabwo azareba ngo arebe ku maso atuyu ati yasengeraga ha uyu yasengeraga ha noneho ngo tujye mu myanya itandukanye oya tuzagera mu ijuru tuzabazwa icyo twakoze turi mu isi cyiza kizima uko aba wizera kose niba warakoreye Imana by'ukuri uko ubyumva ukumva mu mutima wawe nta buriganya burimo ukumva mu mutima wawe uragendera ku ijambo ry'Imana icyo gihe uzabona icyica uzabona uburuhuke uzabona umwanya ariko rero iby'inzangano kutumvikana ibyo rwose ni ibyacu bya hano mu isi ariko hari aho bitazarenga
urabyumva hari aho bitazarenga nta juru ry'abakenere hari ni juru ry'abakire oya ijuru ni ry'umuntu wese wakoreye imana yaba muremure yaba mugufi yaba izobe yaba uwirabura yaba umukene yaba umukire yaba uwize yaba utarize ijuru ni ry'umuntu wakoreye imana agaharanira akareharanira akareharanira icyo gihe rero nta madini nta bindi nta kurobanura ku butoni turagusaba aho utarakora subscribe kuri VIA TV bikore kuri gucikanwa dukufite byinshi bigiye bitandukanye ibiganiro byinshi byiza abatumirwa benshi beza inkuru z'ubwenge zagufasha mu buzima bwa buri munsi kora subscribe rero wowe utarayikora kuri gucikanwa kora like share na comment mwibuke no kujya kuri channel ya Pastor Reverend Mose Gideon mu yitwa yitwa Gideon Igisubizo TV kora subscribe mukore like share musharinge ibiganiro ubuhamya byinshi buzasangaho kugira ngo ubutumwa bw'Imana bukomeze bwamamare turagushimiye rero ciao.